Chizaliyo Welcome Estate. To Chizaliyo Estate. Chizaliyo Estate. Aha ni ho honyine honyine ku isi yose ushobora gusanga ibiciro byiza, ibibanza byiza, amazu meza, imitungo yose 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 wifuza bariza hano. Yego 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 niba utarakora subscribe kuri Chizaliyo Estate waba waracikanywe n'impamo y'Imana. Aha ni ho honyine.
Kizariyo Estete ku bufatanye na Inyumba Afya. Aho ni ho nyine mu Rwanda, muri Afrika y'Iburasirazuba, Afrika yose no ku isi yose, ni uzasanga imitungo yimukanwa, imitungo itimukanwa, ibibanza amazu n'ibindi bijyanye nabyo ndetse n'amamodoka, amamoto. Didira TV Show bakwigisha ikoranabuhanga ryose ryanye na telefone, ama password ama computer ndetse bakakwigisha ibyerekeranye na internet n'ubundi buryo bwose wakorana n'ama application agenda yaduka. Ibyo byose ni kuri Didira TV Show. Ibyiza byinshi biriho n'ibizaza ni kuri Kizariyo Estate.